Chambere ni mana nizeye icya kabiri abayobozi ba RNC bazi neza yuko tuzi ko aribo bamufite ubwo rero bari responsable y'ubuzima bwe barabushinzwe bagomba kumutwereka nta cyabuza ko yaba ariho kuko mfite ibihamya kuko navuganye nabo Yes, reka fatuno mwanya nongere nshimire mwese bamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda updates mboneraho no gukomeza kwifuriza inangiro nziza z'icyumweru twatangiye kuri uyu wa mbere ni ku itariki 18 zo kwezi kwa 11 umwaka 2019 akaba ari umwaka turi kugenda tugera ku musozo nkomeza kwizera ko rero Imana ibikomeje kugenda ibana namwe kuri uwo dukurikira uri hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse namwe mudahwema kutwereka ko mubana natwe muri hirya no mu bice bitandukanye by'isi yose ndagira ngo rero twihuse cyane twongere kugaruka ku nkuru ivuga kuri Beni Rutabana kuri ubu ngubu rero nanone ni mu kiganiro Adeline Rwigara yagiranye n'itangazamakuru ni ikiganiro yagiranye na Radio Voice of America ndaza no kubareka mu kanya gato mukomeze mukurikirana byinshi akaba yavuze ko uwo bita Kayumba Nyamwasa akomeje ngo kugenda mumbwira ngo atuze aceceke araza kumuhereza Beni Rutabana bavugane kuri telefone ngo ndetse ko n'uyu mugabo ngo ni Kayumba Nyamwasa nawe ngo amuhangayikiye ariko mu byukuri ngo ukabona ko ibingibi byose ngo babivuga mu rwego rwo kugira ngo bajijishe cyane ko mu byukuri ngo nyuma yaho uyu Adeline Rwigara amuhamagariye uyu Ben uyu nguyu Kayumba Nyamwasa mubabarire ngo niyongiye kongera kumuhamagara ndetse ngo nibyo kumusezeranya ko azavugana na musaza we Beni Rutabana ngo byarangiriye aho ngaho ni nandi makuru menshi turaza kuba tugenda tugarukaho kubijyanye n'uyu nguyu Adeline Rwigara yatangarije Voice of America mu kiganiro kirekire bagiranye twihuse cyane reka turebe byinshi bitandukanye kuri inkuru ariko mwibutsa ko yifuza kubana natwe mu makuru atandukanye haba muri politique muri showbiz sport umenye imyidagaduro n'andi menshi wari banditse subscribe hasi mu magambo atukuruka hakanda ubundi tukimara gutunganya inkuru zacu ukagiba uwa mbere mu guhita uzibona ako kanya muri kino kiganiro yagiranye na Voice of America n'ubundi nk'uko umugore wa Beni Rutabana Diane Rutabana yatunze agatoki uwo bita Kayumba Nyamwasa Adeline Rwigara nawe akaba yatunza gatoki umugabo Kayumba Nyamwasa nkuko turaza kuba tugenda byose tubigarukaho hakaba hashize amezi abiri umuhanzi Benjamin Rutabana aburiwe irengero ndetse abo muryango we bakaba bakomeje urugendo rwo kumushakisha ndetse bakaba bose bakomeje gutunga gatoki Kayumba Nyamwasa nk'uwagize uruhare mu ishimo twarye umuryango wa Beni Rutabana uvuga ko ku itariki 8 nzeru mwaka 2019 utaza makuru ye ubwo rero ngo yajyaga yavaga murambo barira mu gihugu cy'ubiri gerekereza mu gihugu cya Uganda mushiki we Adeline Rwigara aganira na Voice of America akaba yagarutse kandi kuri Kayumba Nyamwasa uyo wishyaka rya RNC ndetse avuga ko Beni Rutabana uyu nguyu nawe ubarizwa muri rino shyaka rya RNC uyu mugabo Kayumba Nyamwasa yaba afite uruhare runini cyane mu iburirwa irengero ry'uyu musaza we ndetse avuga ko uyu Kayumba Nyamwasa yaba afite uruhare mu ibura ry'uyu nguyu musaza wa Adeline Rwigara Beni Rutabana Adeline mu magambo yake yagize ati ati nashakishije nimero ya Kayumba Nyamwasa nk'umukuru w'ishyaka rya RNC umuvandimwe wanjye Beni Rutabana abarizwamo ati ndamwazi nise ko hashize ukwezi tumubuze ati se yaba ari hehe ati kuko nari nakuye amakuru ku mpande zose ko haba ati haba hari amakuru ahari ahagije ko uyu Kayumba Nyamwasa yaba azi ahari ati naramubajije ati se wambwira aho yaba ari ati ndetse mubwira ko duhangayitse mu muryango we atarangije ambwira ko nabo bahangayitse ko kandi batahazi atari ko guhangayikwa kwabo ati ngiyewe nabyo nabonye ati kuko nabwo yongeye no kumvugisha nyuma yaho muhamagariye akaba yakomeje avuga ko kandi iyo biza kuba bimuhangayikishije yari gukomeza kumuvugisha nk'abagize umuryango akomeza avuga ko kandi abayobozi ba RNC bazi neza aho musaza we ari
ati numvise ko abari mu bintu by'iperereza atariko kandi ni ikinamico bari barimo kudukina. Atuko bigaragara rero nuko gahunda rwose ari bo bayikoze, ati kandi nta nubwo ngiyewe mbishidikanyaho. Ni mu kwezi gushize kandi nabwo aganira na BBC umugore wa Ben Rutabana, uyu akaba yitwa Diane Rutabana, akaba yaravuze ko kandi yafashe indege yerekeza muri Uganda, akaba yarasanzwe ngafitanye ibibazo na bamwe muri RNC. Ashimangira ko kandi Kayumba Nyamwasa ngo yamutumyeho intumwa, ati bukeye bwaho undi wo muri RNC arahamagara arambwira ngo nkufitiye ubutumwa bwaturutse ku muyobozi w'ishyaka rya RNC ariwe Kayumba Nyamwasa, ati yambwiye ngo muvugishe nkuhumurize. Madame Rutabana akavuga ko rero hari ibyavuzwe mbere ko Ben Rutabana agenda ko nasubira muri Uganda azafungwa. Icyo gihe umagambo yagize ati abo ni abantu muri RNC babivuze kandi ntabwo babivuze mwibanga. Nkaba nakwibutsa ko kandi ubundi mu itangazo ryasowe n'inshuti ze ndetse n'umuryango ku itariki by'urukwakira, nk'uko BBC bitangaza, bavuze ko mbere yo kwerekeza muri Uganda Bwana Rutabana yabwiye umugore we ko afite impungenge z'umutekano we, ndetse ngo ibingibi bikaba byaraterwaga nuko ngo hari ibintu bikomeye cyane atumvikanagaho na Kayumba Nyamwasa wungirije umukuru wa RNC. Uyu Ben Rutabana waburiwe irengero n'umwanditsi ndetse ni n'umuhanzi wamenyekanye mu Rwanda mu ndirimbo zivuga ku buzima, urukundo ndetse n'amahoro. Umuryango we ukavuga ko yavuye aho yabaga mu gihugu cy'Ububiligi ku itariki Nyenzeri akomeza kuvugana n'umugore we ku rugendo, yageze ku kibuga cy'indege kandi cya Entebbe muri Uganda bukeye bwaho, hanyuma ngo bakomeza kuvugana n'umugore we kugeza ku itariki 8 Nzeri umwaka 2019. Kuva kuri iyi tariki umuryango wa Ben Rutabana inshuti n'abavandimwe ukaba ukomeje gushakisha irengero rye. Ngira ngo byinshi bitandukanye twakomeza twumva Adeline Rwigara akomeza atangaza byinshi bitandukanye ku bijyanye n'iburirwa irengero ry'umuvandimwe wabo Ben Rutabana. Mu Rwanda naho amezi atatu ararumanye Ben Rutabana umwe mu bayobozi b'umugambwe RNC awuri wirengero. Mushiki wiwe Adeline Rwigara avugana na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana mu biro vy'ijwi rya Amerika i Londres mu Bwongereza, yambwiye ko azaba afise musaza we. Madame Adeline Rwigara, ndabashuhuje, murakaza neza ku ijwi rya Amerika. Ndabashuhuje namwe, murakoze. Hashize amezi arenga abiri kuva musaza wanyu Ben Rutabana aburi wirengero, niba nibuka neza aheruka kuvugana n'umudamu we Diane Rutabana ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 9 uyu mwaka. None hari amakuru ye mwaba mufite? Amakuru ye ntayo mfite. Amakuru mfite nayo ko nzi ko kubwiye gufashwa n'Imana ari muzima, ko tuzamubona ariko mu by'umubiri ntayo mfite. None se ayo makuru wize yakubwira ko ashobora kuba ari muzima uyakurahe? Nyakura kuko icya mbere n'Imana nizeye, icya kabiri abayobozi ba RNC bazi neza yuko tuzi ko ari bo bamufite. Ubwo rero bari responsable y'ubuzima bwe, barabushinzwe, bagomba kumutwereka. Ntacyabuza ko yaba ariho kuko mfite ibihamya, kuko navuganye nabo bigitangira, nandikiranye nabo. None se uvugana nabo bakubwiye ngo iki? Ku itariki ya kabiri cyangwa ya gatatu z'ukwezi kwa 10 nandikiye, nashakishije nomero ya Kayumba Nyamwasa nk'umukuru w'ishyaka umuvandimwe wanjye Benjamin Rutabana arimo, ndarimubaza nti hashize ukwezi tumubuze, ndetse umuryango wari utarandika rwa rwandiko nti hashize ukwezi tumubuze, nti mbese ari hehe? Kuko ubwo nari nabonye amakuru aturuka impande zose yuko baba baza aho ari, abantu bambwiraga byinshi ariko bifatika. Nawe uwo muyobozi w'iryo shyaka Kayumba Nyamwasa ambwira ko nabo bahangayitse ko batahazi, ariko guhangayika kwabo ko ntako nabonye, kuko ntabwo yongeye kumvugisha, ntabwo nta muntu wo mu muryango yigeze aterefona ngo bigaragare ko bimubabaje. Uretse uwo Kayumba Nyamwasa, nta wundi muntu wo mu ishyaka rya RNC wigeze bahamagara aguhamagara wowe ngo aguhumurize, yakubwira ati nzahwari navuganye nawe cyangwa se nzamukwereka? Usibye no kumpamagara, nta wampamagaye usibye nanjye n'abavandimwe banjye bari mu bihugu byo hanze n'umuryango we bwite,
umufasha we n'abana be nta wigeze bavugisha muri bo ahubwo ibiramambu umwe muri abo bayobozi umudamu witwa Charlotte Mukankusi hari umuntu yatumye umuntu de confiance donc umuntu wizewe kuri we amutuma ngo nibambwire ngo singire ubwoba ngo nshatse ngo bazamumpa tukavugana ngo ntitugire ubwoba rwose ngo barabaza aho ari ntivuga nti bakaba baza aho ari umufasha wakaba ataramuvugisha abavandimwe tukaba tutaramuvugisha abana be ibyo bintu bishoboka bite ubwo nibwo rero nabatumyeho bose nashakishije nomero zabo ndababwira nti amaraso y'umuvandimwe wanjye agize icyaba Benjamin Rutabana muzayabazwa hagati aho rero numvise ko ngo baba bari mu bintu by'iperereza ariko ni iki na mico barimo kuko nta na telefone yo guhumuriza kuri jye cyane cyane kumufasha we n'abana be ku bavandimwe bacu bandi bari hanze ku nshuti ze zimwegereye ntaki nta buzima bw'umuntu bababaye uko bigaragara gahunda nibo bayikoze rwose ntabwo ibyo mbishidikanyaho Madame Adeline Rwigara ndabashimiye cyane kuza ku ijwi rya Amerika urakoze